Hai Big Grace TV. Mumeze mute nshuti za Big Grace TV. Reka maze nakire uwo ugeze hano bwa mbere, uwo ugeze kuri Big Grace TV bwa mbere. Iyi ni channel ya duhugurane kuri topic zinyuranye z'ubuzima, kubera ko muri comment mutubwira muti uzatubwire kuri iki, uzatubwire kuri iki, tuzaganira kuri iki. Ibitekerezo byanyu rero ni nyamibwa hano tubiha agaciro kuri Big Grace TV. Urakoze nayo kuba ugeze kuri channel yacu ya Big Grace TV. Kanda kuri subscribe. Ukaenda kuri yonzogera video zose dukora hano kuri Big Grace TV uzajya uwa mbere kuzibona. Ujye ukora like, ujye uzisharinga kuko ubwenge burahurwa n'abandi bibagereho. Urakoze cyane kubwiyo ntambwe duteje. Reka narabanze nshimire abantu mutugejejeho tugeze mwakoze subscribe, mwakoze subscribe mukaba mutureba muri ya video dukora muzishima mugakora like, mugasharinga. Rwose ni intambwe tubakesha. Imana yarakoze kubanyuramo kugira ngo tugere aho tugeze. Mujye muri ya video sirangire kuko YouTube ibikeneye watch time. Igiye mumara muri ya video zacu nacyo kirakonta kirakenewe cyane kugira ngo tugire intambwe tugere aho twisumbure muri aka kazi dukora kuri YouTube. Utimari grace tuje kwiga iki uyu munsi? Uyu munsi tuje kurebera hamwe kucyo twakorera umuntu unyara ku buriri ari mukuru cyangwa abana banyara ku buriri kandi bageze barakuze. Abana bakuze ariko kunyara ku buriri bikaba byaranze guhagarara. Ese wabigenza ute kugira ngo bafashe bave muri icyo kibazo bafite? Hariho n'abakuze, abagore bahanyara, hariho n'abagabo bahanyara. Wabigenza ute kugira ngo icyo kibazo gihagarare? Hari abatarigeze banyara ku buriri na gato. Hari n'abagiye muri sogonderi bakihanyara. Hari ababiveho bagiye gutangira sogonderi. Hari ababiveho barabakwennye, barabakomereye, hari ababiveho barakubiswe. Hari ababiveho kubera ababyeyi bababyutsaga kabiri cyangwa gatatu mu ijoro. Hari ababiveho kubera babuzwaga kugira icyo banywa guhera saa 12 z'umugoroba. Hari ababiveho kubera ko mbere yo kuryama babanzaga kwibutswa cyangwa gushishikarizwa kujya kunyara cyangwa kuyagarika uko ubyumva mbere yo kuryama. Hari ababivuyeho kubera ko nta kintu bari bemerewe gufata kuva saa 12 z'umugoroba zageze. Birabafasha. Ubwo ngubwo twanzura iki? Dufata iki? Wowe ugiye kujya ubigenza gute udukurikiye uno mwanya ufite umuntu ugifite icyo kibazo cyo kunyara ku buriri kandi mu by'ukuri yarakuze? Uyu munsi nje kukubwira icyo wakorera umwana watinze kureka kunyara ku buriri. Wowe ufite umwana watinze kureka kunyara ku buriri cyangwa se ufite umwana urera watinze kureka kunyara ku buriri, icyo wamukorera ni iki? Ni ukwirinda kumubwira nabi, kwirinda kumukwena, kwirinda kumuteza abandi bana, kukanga ntumwihe, ntutuma abandi bamwiha bamwishyiramo buri gihe. Ntutuma abandi bana bamugira icyuro ry'imigana cyangwa abaturanyi, si we ubikora ku bushake nawe ntabyishimiye. Muhiye serivisi pe. Muhiye serivisi yo kumukura mu kato. Muhiye serivisi yo kumurinda guhora umucyurira buri munsi ngo cyarunyazi, ngo cyarunyazi ya murinde iki kintu cyo guhora abiciro ry'imigani. Ni serivisi uzamuhaye kandi yamufasha kureka kunyara ku buriri. Icya kabiri, wimushimagiza igihe atahanyaye, kuko no kuba atahanyaye uyu munsi nta ruhare yabigizemo. Wivuga ngo hakoze, ngo birimo kuza, ngo wabaye akagabo, ngo nta ruhare yabigizemo kutahanyara, nabwo wimushimagiza cyane. Wenda nibyo byifuzo byawe ko ahita afatiraho akabireka, ariko nanone niba asibye rimwe asibye kabiri uhita ubyogeza. Ubyogeza ngo abaturanyi, abo bigana bose, abo bakorana, abo bahura mu nzira bose ngo ubabwire ngo ntiyanyaye, ntiyanyaye. Kuko nubwo yasibye ntabwo yabigize mu ruhare rukomeye. Icya gatatu, ni byiza kumwumvisha ko nawe atari ikosa rye, kuko nawe ntaba yiyanze guhora mu isoni bitamushimishije rwose, guhora ari iciro ry'imigani ntibimushimishije. Ni byiza kumwumvisha ko nawe atari ikosa, kuko ahubwo nyine ni umubiri utarakanguka. Aho ngaho aba yumva yuko nyine atari igicibwa mu muryango. Cya kane, niba byarigeze bikubaho cyangwa uzi undi byabayeho mu muryango muri experience yawe, umubyeyi wowe umurera ko nawe wigeze unyara ku buriri cyangwa hari undi muntu bizi byabayeho bikaba byarahagaze, jya umuha iyo experience. Jya umwicaza umuganiriza, umuha iyo experience uti nanjye byabayeho kera cyangwa kanaka byamubayeho kera ariko ubu byarakize. Urumva?
bimurema mu icyizere ko nawe bizashira akaba umugabo mwiza akaba umugore mwiza bikaba amateka akazabyibagirwa yukunda kumuha iyo experience kuruta kumucyurira bizamufasha bimurema mu icyizere mu bwonko bikaremama kandi kantu icya gatanu ugomba kubuza abandi bana kumuha inkwenene kumuha akato ibi bintu wibifata minenembwe ibi bintu bifite umumaro bizafasha umwana wawe kureka kunyaka uburiri mufashe mu kugira isuku ihagije urumva kandi akamenya kuyigirira urumva ibintu byose ntubimukorere ajya agira isuku ihagije kugira ngo atazajya nukira abandi n'utarubizi ko anyara ku buriri akabimenya kubera ku kantu akantu k'agahumurira mwumviseho bimufashe bimutoze nawe bimufashemo ajya asukura amashuka akoropa icyumba cyangwa bimufashemo ariko nawe abigiremo uruhare amenye yuko atazajya ava mu rugo atazagira ahantu ajya atazajya yirirwa mu rugo atakoze isuku ihagije atoze bihagije atafuze neza imyenda y'imbere atanitse ibiringiti atafuze amashuka igihe cyo gufurwa ko ibiringiti cyagera nabwo bigafurwa kandi neza ukamushyiramo n'akawumo bigahumura nawe akabigira akamenyero kandi akabigiramo uruhare ku isuku y'ibikoresho bye by'umwihariko kugira ngo agahumuro k'inkari katazamuraburiza n'abandi bakaba babyumva batari banabizi ikindi cya karindwi ugomba kumwibutsa kunyara mbere yo kuryama bigabanya inkari yari bunyare mu buriri ujye ukunda kumubyutsa iyo amaze kuva kwihagarika arongera agasinzira mubyeyi cyangwa w'umurera jya ukunda kumubyutsa mu ijoro ntabwo bizamwicira ibitotsi aba yagasinzira kandi ubwonko bukageraho bukazakanguka akazamenyera kujya yibyutsa wamushyiramo arari muzima ubyutse udukari tukiza bakamubyutsa udukari tukiza iyo ararumikamo byutse ariko byiza nawe mubyeyi by'umubyutse kabiri gatatu ndetse washatse wagira kane uko nawe atangiye kujya atangira kwibyutsa ukagabanya inshuro umubyutsa nawe akajya yibyutsa bigenda biza wakoresha na alarm isanzwe nayo imaze kubikubwira 11 nawe wakuye gahunda ukajya umubyutsa kugeza ubwonko bwe bukangutse agafatiraho akajya yikangura akajya kwihagarika hari abantu badafite amatoilette mu nzu aho kugira ngo umubyutse umujyana muri toilette yo hanze wanamushakira n'akantu yajya akoresha mu nzu mu minsi ya mbere akajya abyuka akihagarika mu kantu keza gafite isuku gapfundikirwa ubundi uko amara kubimenyera ukajya umujyana no hanze rega abo bana tuba tubafite mu rugo ariko bazajya mu maboarding bazajya muri secondaire mu maboarding kandi amatoilette aba ari hanze ahenshi ariko ni nuko umufasha nyine no mu buzima busanzwe nubwo yaba afite toilette mu nzu cyangwa hanze ariko ubwonko bugakanguka ugomba kumurinda kunywa cyane cyane mu masaha ya 12 kuzamuka akajya nko kare y'ayo masaha ugomba no kumurinda kunywa kafe za fanta n'ibindi nijoro si byiza ujye ufunika matera ye kugira ngo ajye areka guhora yanika matera nabyo biramuteramo aga stress ujye uyifunika na bya bisashe na bya bisimirikwire bitume inkari zisigara mu mashuka gusa aho kugira ngo buri munsi ajye asohokana matera nabyo bimuteramo akantu kaga stress akiri muto wajya umuha pamperi sakararamo ariko uko akura pampa z'abakuru ntabwo waziha abana ahubwo ugenda umukorera ibyo izo exercise turi kuvuga aba bana bafite ikibazo cyo kunyara ku buriri bakuze usanga bagenda bagira udukomplexe two kuba bajya gusura ahandi hantu bakararayo muri famiye mu nshuti ukunda gusanga bagira complexe badashaka kujyayo niyo banabyifuza bakagira agahinda ariko bakumva batajyayo kubera ikibazo cyo kuba bati ntanyara mu buriri bw'abandi bitagenda gutyana gutya ukabasanga bafite ako gakomplekse ariko biri ngombwa kwajyayo muhe n'isashe ayitwaze kugira ngo igihe agiye kuryama ayishyire aho ari burare bimugabanyirize kugira ibibazo mu mutwe byo kuba yangirije abandi matera kuko wamutoje kuyifurira hano turi kuvuga ku bana bakinyara ku buriri kandi bakuze umubwire uti niba byabaye ahantu wagiye nubwo uri umushyitsi uze kuguha mbere mu kubyuka usohokana amashuka uyafure ako kantu kazaba ari keza cyane kazamuhesha amanota kandi kazatuma bamushima ujye umugenera n'ibihembo igihe amaze igihe kinini atanyara amaze icyumweru ibyumweru bibiri amaze ibyumweru bitatu ujye umuha ibihembo
Hari abandi bantu nabonye bagaragaza mu buryo bwo gufasha umwana ukuze kureka kunyara ku buriri ari ibihembo bashyiramo. Bakazana akantu utuntu mu cyumba aryamye, yaba atanyaye agahita bombere kujya gufungura utwo tubox turimo nk'utu gift bamugeneye. Uko mu gitondo abyukira ku kabox afungura akantu bamugeneye k'igihembo, nabyo bikamutravaya mu bwonko akajya ahora yifuza kubyuka atanyaye akabyuka ashaka kubona icyo gihembo. Hari abantu bajya babikora gutyo kandi nabwo bikabafashiriza abana. Hari ikindi kintu nakubwira nanone wakora ku mwana watinze kureka kunyara ku buriri. Hari abantu babimpayemo ubuhamya numva nabigusangiza nawe, bagakunda guha abana ubuki bagiye kuryama. Abana uko bagiye kuryama ukabaha ibiyiko bibiri by'ubuki. Ubwo wenda tuzinyambaza abantu babikoze ubushakashatsi scientifique bisobanuraho bihuriye, ariko hari abantu babikoresheje pe abana babo bareka kunyara ku buriri completely. Ubwo rero nawe niba ufite abana bari gukura kandi bakinyara ku buriri, aka gateste na kuzagakore ujye ubaha ubuki ibiyiko bibiri bagiye kuryama. Hanyuma nibikora umuti nukora uzaduhe ubuhamya muri comment, uzatubwira uti ka kantu k'ubuki ngiye karankoreye umwana wanjye yaretse kunyara ku buriri. Nubwo turi kuvuga ngo umwana watinze kureka kunyara ku buriri wareka kumuteza abandi ngo bamwishyiremo bajye birirwa bamunnyega, warinda kumugira iciro ry'imigani, uzagenzure niba umwana wawe nawe bimuteramo akantu ko guhangayikishwa no kubanyara ku buriri. Nubona ari terereyo ntacyo bimubwiye, guys, uzabyitondere bikurikirane by'umwihariko. Ariko niba umwana wawe ahangayikishijwe no kubanyara ku buriri nawe kandi akuze, ubona ko ako kantu kamuhangayikishije, ubona ko bimubabaje, ubona ko bimutera complex, ubona ko nawe ntako atagira kugira ngo abe yabireka, ubona ko arwana nabyo, iyo ni sinye nziza yuko azanabikira vuba. Ariko niba ari aho abyuka asohora ibiringiti cyangwa atabisohora atereraho ntacyo bimubwiye, yoga akajya ku ishuri cyangwa akajya aho ajya ntacyo bimubwiye, wabivuga utabivuga ntacyo bimubwiye, aho ngaho uzegera abapediatri. Uzegera abapediatri bagire icyo babigufashaho cy'umwihariko. Ariko ubu buryo ngo ujya gukira indwara arayirata. Umwana ufite ikibazo utewe ipfunwe no kubanyara ku buriri, uwo mwana bikira vuba. Uwo mwana abasha kubikira vuba. Inama ya 20. Undi muti wa 20 naguha kugira ngo ufashe umwana wawe kureka kunyara ku buriri kandi akuze. Nuko nakubwira ngo ujye ureka kumukubita. Mufashe muri urwo rugendo rwo kubireka, ariko inkoni yo yihorere. Hari abantu twari duturanye kera tukiri abana babyukiraga ku nkoni, no mu ijoro kuva umwana baramutimbaguye ngo nuko nyine bagiye kumubyutsa bagasanga yabirangije yanyaye. Guys, hano kuri Big Grace TV mu nama tukugiriye mu rugendo rwo gufasha umwana wawe kureka kunyara ku buriri, nta kintu tuvuze mu cyitwa inkoni. Inkoni uvuna igufa ntivuna ingeso, niko babica mu mugani mu Kinyarwanda. Umwana unyara ku buriri wimuhata igiti. Mufashe nk'uko twabivuze, ukorize etape kuri etape y'inama tukugiriye hano kuri Big Grace TV. Inkoni yireke. Inkoni yireke. Kuko uyu mwana erega nta byishimiye. Ntagari fiyeri yo kubanyara ku buriri, ntagari fiyeri yo kubyuka na sohora ibiringiti buri munsi bafura na wafura, aho urashaka uduparufe yitera, aho urayikanga ko ari kuba yakumva bamwumva hako kanuko k'inkari, nawe ntago byishimiye. Mu byo ukora kugira ngo ufashe umwana wawe kureka kunyara ku buriri, guys, inkoni zikuremo. Inkoni zikuremo, umwana azabireka bizakira. Kuko nawe ntabikora bishaka, rwose inkoni zikuremo. Nuko dusoje, iyi ni Big Grace TV, njye ndi Marie Grace Bagambake. Nibutsa wowe utarakora subscribe ko wakanda subscribe, ugakanda no kuri iyo nzogera video dukora yose ukajya uwa mbere kuyibona, ukabisheyaringa no ku bandi kugira ngo nabo bubumenyi bubagereho, kuko ubwenge burarahurwa. Nsoze nkubwira kandi ko mu kiganiro gikurikiyeho, mu kiganiro kindi tuzakora kuri Big Grace TV, tuzakora ku bijyanye n'icyo wakorera abantu bakuru banyara ku buriri.